ushobora kuba wifuza kureka kunywa itabi ariko byarakugoye byarakunaniye warayobewe ikintu wakwifashisha kugira ngo ureke kunywa itabi ngo uhaye kaze kuri serivisi n' ibyo tugiye kuganiraho ngiye kubabwira uburyo mwakwifashisha cyangwa se uburyo mwakoresha igihe ukeneye kureka kunywa itabi ariko ukaba wumva bikugora ukabireka mu kanya ugahita wumvura rishatse nibyo koko birumvikana twese turabizi ko umuntu umwitabi kurireka biramugora cyane kurivaho biramugora kabone n'ubwo yaba afite ubwo bushake muti impamvu ni iyihe impamvu ni uko itabi burya habamo akantu kitwa nikotine kariya kantu kaba itabi kitwa nikotine ni uburozi ni akantu kameze nk'uburozi gatuma urinyweye ukomeza guhora wumva urishaka ni akantu baba barakoranye naryo nyine ku buryo uhora wumva ushaka kunywa itabi murabizi abanywa itabi n’abatarinywa twese turabizi ko itabi ryica itabi ryica umubiri itabi rirangiza itabi ritera kanseri y'ibihaha itabi rituma umuntu ahora afite ibibazo by'ubuzima uko urinyweye cyane uko urinyweye imyaka myinshi niko birangira ugize ibibazo by'ibihaha mujya mukunda kumva nk'abantu batebya bakavuga ngo icyiza cyo kunywa itabi nta mujura wakwiba ntabwo biba bishatse kuvuga ko itabi rituma uba umunyembaraga cyane itabi rituma ugira igihangange ugira ingufu nyinshi zatuma uhangana n'abajura ahubwo baba bivuze ko bahita bavuga ngo kubera ko umuntu unywa itabi ararakorora ntabwo umujura yakumva ukorora ngo atinyuke kwinjira mu nzu aze kwiba mu by'ukuri mu magambo make baba baninura abanywa ibitabi ko itabi rituma nyine ugira ibibazo mu bihaha burya umuntu akorora arwara inkorora iyo afite ikibazo mu bihaha hari abanywa ibitabi rero bagera ku rwego bahora bakorora bahora bafite ikibazo mu bihaha akorora igihe cyose afite igikororwa inkorora iremereye ukuntu ibyo biba byatangiye itabi riba ryatangiye kukugiraho ingaruka hari umuntu ushobora kuba yaranyweye itabi mu busore bwe cyangwa mu buto bwe akaza kugera igihe anaba mukuru akumva yarireka cyangwa se akaza gusobanukirwa ububi bwaryo kuko nubwo itabi icuruzwa ariko biba byanditseho ko ryangiza biba bizwi ni amahitamo y'umuntu kurinywa ariko aba abizi ko itabi ryica hanyuma ukagera igihe wumva ushaka kurireka ariko bikakunanira kubera ko akantu karimo nyine gatuma uhora ufite inyota yaryo gatuma uhora urishaka wumva wakwihangana ukarivaho ariko muhashyire amasaha make ukumva urananiwe uratsinzwe ugasubira kurishaka ako kantu rero hari uburyo wakarwanya hari n'umwana uba wabigiyemo bimwe by'abana bato by'ikigare by'urugomo byo ku ishuri cyangwa mu buryo bumwe na bumwe umwana ashobora kubyigira ku bandi kuba abona abariywa yagendanye nabo nawe akariywa umubyeyi ukaba wifuza icyo wakora uburyo wamufasha ngo ariveho n'umwana akaba abyemera abishaka kurivaho ariko kubera ko akantu karimo gatuma kuba arishaka kubera se ya gurupe ituma irinywa nawe akumva yarinywa ukabura uburyo wamufasha ngo ariveho ukabura uko wabigenza ngo ariveho hari n'undi muntu unywa itabi kubera impamvu atari ubushake bwe nk'abamama cyane cyane hari abamama banywa itabi kubera ko yatwise agatwarira wa wamwotsi akumva umuntu itabi akumva yamwihumurizaho akumva aho bari kunywera itabi harahumura neza umuntu itabi yamuvugira iruhande akumva arahumura neza cyane mu kanwa ibyo byo turabizi ko umuntu utwite umubyeyi utwite ikintu atwaririje atakibonye baravuga ngo n'inda yavamo utakibonye nawe uba wumva utari bubeho uba wumva nta yandi mahoro nta kindi ushaka paka cya kintu kiboneke mwese murabizi ko umuntu arara agenda ashakisha ikintu umubyeyi utwite yamusabye ari gushaka ibyo byo turabizi hanyuma rero nk'uko mubizi ko hari abararikira no kurya ibyondo itaka kuri gatitaka kuri gatifu nk'ifu cyangwa ibindi bintu bitandukanye baba bashaka hari n'urarikira inzoga hari n'urarikira rero uriya mwotsi witabi ibyo bintu bigatuma wa mubyeyi anywa itabi mu by'ukuri atarasanganywe icyo kintu cyo kunywa itabi cyangwa kumva arishaka bigaturuka kuko atwite atwaririje uwo mwotsi hari n'ugiye inyuma y'imodoka zirekura imyotsi kugira ngo yumve uriya mwotsi hari usanga abanywa itabi kugira ngo yumve uriya mwotsi hari n'ufata umwanzuro nyine akanywa itabi akumva aguwe neza nyamara ririya itabi uretse no kuba ryagira ingaruka mbi ku mu rihita rigenda diregite itabi nicyo kintu kigenda kikagera ku mwana uri mu nda igapenetra purasenta ikagenda ingobyi ikagera ku mwana rikamugiraho ingaruka ku buryo wa mwana wavutse ku mubyeyi w'itabi nawe avukana ingaruka z'uko mama we yanyoye itabi amutwite mbese mu magambo make wa mwana vuka nawe yaranyoye itabi ku buryo bishobora no kuzatuma mu mikurire ye nawe anywe itabi kuko afitemo ka kantu itabi nawe kamugeze mu maraso icyo gihe n'uwo mubyeyi unywa itabi nawe riba riri kumwangiza ibihaha riba riri kumugiraho ingaruka rero zitari nziza ugasanga nyuma yo kubyara nubwo abyaye ariko ryatabara cyakomeza kurishaka kubera ya nikotine yo mu itabi ituma ari aguma afite inyota yaryo aguma arishaka agakomerezaho rero kuri na nyuma yo kubyara murumva ko uwo muntu ntabwo buba ari ubushake bwe kunywa itabi nta n'ubwo aba ari amahitamo ye ya mbere yabitewe n'inda yari atwite, ariko nyuma yo kubyara nabwo birakomeza kuma kurishaka kubera ka kantu twavuze kaba mu itabi gatuma uwarinyweye aguma arishaka ni gute rero twafashe umuntu ushaka kureka itabi kuba yarireka akabishobora agatsinda kuko abenshi baba babishaka ariko akaneshwa akarireka hashira nk'amasaha nk'ahangaha kumva biranze aratsinzwe agasubirayo akongera gushaka irindi akongera akarinywa gutyo gutyo ugasanga umuntu muraho yarakubwira ati njya nshaka ikintu cyatuma mva ku itabi ndabizi ko itaba ari ribe ndabizi ko itabi ryangiza ariko biranga kurireka birananira uwo muntu rero nje kumugira inama uwo muntu nje kumubwira uburyo yareka itabi icya mbere gituma ureka itabi ni ukuba ubishaka kurireka icyo ni cyo cya mbere kigufasha kuba wowe ushaka ikintu cyagufasha kureka itabi kuba ubishaka kurireka ariko bikanga kubera ko nyine umubiri warimenyereye ikintu rero kizagufasha cya mbere ni ukuba ubishaka kuba ushaka uburyo ubwo ari bwo bwose wakoresha kugira ngo urireke ikindi cya kabiri ni ugukoresha hari utuntu tumeze nka niba twavuga ngo tumeze nka shikleti tuba mu ma supamaketi cyangwa mu ma farumasi ni utuntu twitwa nikoreti nikoreti ni akantu kameze nyine wahekenya nk'uko umuntu arya orubitsi abantu orubitsi barazizi cyangwa se mento simu shireti uko zimeze kose ko kabamo agapurusantaje gake ka nikotine nikotine ni ka kantu nababwiye kaba mu itabi gakurura abantu kuguma bashaka itabi nimba navuga ngo niko buryohe bwo mu itabi sinzi ko nabyita ariko ni akantu nyine gatuma uhora ufite inyota yo kunywa itabi kari mu itabi ako kantu umuntu wakoze nikorete yagashyizemo ariko agashyiramo ku kigero gitoya kitakwangiza noneho uburyo kagufashamo kureka itabi bigusaba ko ufata imisiyative ukavuga ngo ngewe ndashaka kuva ku itabi ntereye none uyu munsi ukabyuka ukareka kunywa itabi burundu ukabyihorera ugakomeza ubwo niba warinywaga wenda saa mbiri mu gitondo ukasambiri ukumvura rishaka nyine kuko wamenyerewe kurifata ariko kuko wiyemeje kurireka ukihangana nturinywe ukaba bize ugakora ibindi ukajya mu mirimo ukajya mu kazi ugakora saa tatu bikanga saa yine bikanga saa tanu ukavuga uti biranze biranze ndatsinzwe itabi ndarinyweye kurireka biranze gukora akazi biranze ndumva mfite inyota y'itabi icyo gihe aho kugira ngo ujye gufata umuti w'itabi ugende ushyireho utumure ya myotsi ukurura ushyire mu bihaha uragenda ugafata ka kantu kitwa nikorete karimo nako ya nikotinu ujya gusanga mu itabi nayo irimo ariko ku kigero gitoya ariko ni akantu bakoreye abantu bashaka kureka itabi kugira ngo kabafashe iyo ugiye ukagafata kamwe ukagahekenya nk'uko urya shikirete bisanzwe ukagahekenya wumvamo k'akantu usanga mu itabi naho kaba karimo ukakumvamo uko uhekenya kariya kantu ugenda wumvamo icyo wajyaga gushaka mu itabi n'ubundi ariko noneho kiri ku kigero gitoya ukagahekenya ukumva ubaye ubayesuraje ukumva urorohewemo ukumva ugaruye agatima karanezerewe kuko ubonye akantu kameze nk'itabi k'akantu kagahekenya kakaguhuza kagatuma utajya gukurura wa mwotsi w'itabi ukumva uratuje ugahita wongera ukajya mu bindi kugira ngo bigufashe uhita ushaka okipasiyo zirenze izo wari usanganywe niba wavaga ku kazi ukagenda ukicara mu rugo hanze kuri te hasi ku rubaraza hehe ukanywa itabi ukicara ugatekereza noneho ongeramo akitivite zitandukanye zituma utabona umwanya wo gutekereza kunywa itabi zituma utabona umwanya wo kujya muri ibyo cyane cyane abantu tubakonseya gukora siporo wongere siporo irute iyo wakoraga ku buryo ubabizi nuburi muri siporo ntabwo uri butekereza kunywa itabi nuburi muri ofisi ntabwo utekereza kunywa itabi niba wavaga muri ofisi saa kumi n'imwe vuguta nzajya mvamo saa kumi n'ebyiri cyangwa saa moya kugira ngo wihunze kunywa itabi niwumva ushobora kubona mbese ukore akitivite zituma utabona umwanya wo kunywa itabi wihunze wigomwe ukore siporo nyinshi umare niba wakoraga siporo isa y'imwe cyangwa iminota mirongo itatu yongere kugira ngo umare umwanya mo wirinde itabi hanyuma niwumva byanze wongeye kugira inzara inyota inyota y'itabi hari nk'umuntu uba waramenyereye ko iyo agiye kuryama mbere yo kuryama abanza akanywa umuti w'itabi noneho niwumva nyota igarutse ushaka itabi rwose wumva byanze ongera ufate akandi ka nikorete kamwe ugahekenye ugahekenye uko ugahekenya ugenda wumvamo ka kantu kitwa nikotine kaba itabi ukumva inyota iri kugenda ishyiraho itabi y’itabi ukagenda ukiryamira ejo mu gitondo bugake hari abantu ngo banywa itabi mbere yo koga ngo bajye ku kazi mu gitondo akabanza akicara akanwa itabi icyo gihe rero muri icyo gitondo ubanza ukicara ukanywa itabi mbere yo kujya muri dushe ngo ujye ku kazi ukora agasiporo ahubwo noneho ya yamminota wamara agura uko itabi yi maruye ukora agasiporo wibagirwe wibagirwe iminota yo kujya ku kazi iminota yo kujya muri dushe birageze woge wigire ku kazi icyo gitabi rya mu gitondo urabura icitse saa sita hari abantu ngo amaze gufata amafunguro ya saa sita atarengejeho itabi ntabwo abona amahoro ntabwo atekana aho ngaho niho umaze gufata amafunguro ya saa sita ukumva urashaka kurenzaho itabi kuko ariko wabimenyereye aho kugira ngo urenzeho itabi fataka nikoherete kamwe ugahekenye nk'agashikireti ugahekenye gahita kakuzanamo kakantu kameze nk'ak'itabi ariko kari kuri purusantaje nkeya hanyuma bigatuma wibagirwa kunywa itabi gutyo gutyo ibyo bintu iyo ubikoze iminsi ibiri itatu ine ikintu cyitwa itabi kiba ari ikintu cyakugabanutsemo niba wanywaga ipaki y'itabi ku munsi ushobora gushiduka uyu munsi wanyweyeho imiti itatu ejo hakurya ukazanywa imiti ibiri ejo ubundi ukabona unyweye nk'umuti umwe aho byanze ejo ubundi bundi ukabona ntabyo ukiri gufata uko nguko rero ni ku bigenza noneho kandi nikorete nayo ntago uba ugomba kunywa byinshi ngo uvuge ngo reka mpekenye twinshi ngo nshire ngo inyota ngo uko nshatse ngo kunywa itabi ngo reka njye mpita ngo mpekenya nikorete kubera ko ni nyinshi usantaje ya nikotine izaba nyinshi ingane n'iyo mu itabi usange n'ubundi uri kujya mu itabi usange n'ubundi uri kujya muri bya byago ubu umuntu agira usange n'ubundi ntabwo uri kurireka ahubwo uri urikongera cya kigero nyine cya nikotine n'ubundi nk'iyo iba iri mu itabi ubwo rero bisaba ngo ni korete nazo uzifate ku kigero gito uzifate hamwe wumva byanze ntabwo ari ako guhora uhekenya buri kanya kuko ugahekenya buri kanya n'ubundi wajya umera nk'umuntu ufata itabi ahubwo gakoreshe igihe wumva byanze nawe wiyime wipfize wigomwe cyane hamwe wumva byanze fataka akantu ugahekenye kamwe ku buryo uzashiduka uri no guhekenya akanikohete kamwe ku munsi ejo ubone bwije ntanako uhekenye ntanitabi wanyweye ni uko umuntu agenda areka itabi urumva ko byose bituruka ku bushake bwawe ari ingufu ntibishoboka ntabwo umuntu ashobora kurekesha undi itabi ku ngufu kuko atari umutima wawe ubishaka kurireka ntibishoboka bisaba rero ngo ube ubishaka nurangiza wifashishe nikorete nurangiza wifashishe siporo wifashishe agitivite zitandukanye zikutipinga bize ku buryo ntabwo uri buze gushaka kunywa itabi kenshi kenshi ukagenda urireka itabi ni umwanzi w'ubuzima itabi rirangiza itabi rituma upfa hakiri kare hari akandi kantu bajya batebya cyangwa se baninura abankwi bitabi ngo icyiza cy'umuntu nkw'itabi ntajya asaza ntabwo ari ukuvuga ko rikugira jene ugahora uri umuntu muto muto uya ahubwo nyine ukiri muto ntabwo ugera mu busaza nicyo baba bashaka kuvuga itabi rero mwabyumvishe ni ribi ubashije kurireka ufite ubushake bwo kurireka wakoresha nikorete wakoresha kuba kongera ibyo ukora kongera akitivite za siporo za ibindi bintu byinshi wakora ku buryo utabona umwanya wo gutekereza kunywa itabi ku buryo ukagira amagurupe ujyamo uhura n'abantu ku buryo iyo umuntu ari mu bantu murabizi birabujijwe cyane cyane mu rwanda cyangwa no mu bindi bihugu kunywera itabi mu ruhame birabujijwe kubera ko iyo unywereye itabi mu ruhame rirakwica rikica n'utarinywa utari rimwica gute iyo uri kurinywera mu ruhame wa mwotsi wawe uri gusohora witabi n'umuntu umwegeranya arawuhumeka ukajya kumwangiriza ibihaha kandi atari amahitamo ye ubwo rero niyo mpamvu itabi ryica n'utari iyo urinywereye mu ruhame birabujijwe kunywera itabi mu ruhame iyo rero ushatse ibintu biguhuza n'abandi bantu bituma utanywa itabi buri kanya kuko uri mu ruhame ntabwo warinywa bikaza gutuma ubura umwanya wo kurinywa uko nyina kugenda urivaho gake gake gahoro gahoro nta cyiza kitabi rero birangira ryangije umubiri umuntu wese wumva ashaka kureka kunywa itabi abifite mu bushake azagerageze izo nama azabikore gutyo uwuzi ubishaka ushobora kumuherereza iyi videwo ushobora kubimubwira ukurikije uko wabyumvishe ushobora kuba ufite umwana uri urinywa ariko nawe yarananiwe kurireka ikintu cya mbere ni ukubimuganiriza ukabimwumvisha akumva nawe afite ubushake bwo kurireka ukamusobanurira ububi bwaryo hanyuma akagerageza gukoresha ubwo buryo tuvuze ariko umunywa iyo witaba ikindi kintu yongeraho kugira ngo areke ko itabi burundu arireka umutima we urize inukwe ni uko acika mu barinywa itandukanye n'abarinywa kuko iyo ugeze mu barinywa bamwe ibitabi barakundana cyane barasangira n'iyo haba hasigayeho kuko akantu gatoya kari kubatwika ku ntoki kadafatika baragasangira abanywa ibitabi ni abantu bakundana ni abantu bazi ukuntu nyine bari ku ndabo ku buryo atakwima n'iyo kaba kageze hamwe kamutwika ku ntoki aguhaho ubwo rero ibyo byose ni bibi nta cyiza cyabyo icya mbere wakora kugira ngo urireke ni kuba ubishaka ubundi ugakoresha nicorete ubundi ugakoresha siporo acitivite zitandukanye ugahura n'abantu cyane amuri tivite zitandukanye muantumumagrupe atandukanye ubundi kandi ukitandukanya na grupe z'abantu bayw itabi kuko ubonye ariywa weuarihakaandi wose aagua ntawo awimaiiheubona eroushaka kubiekawoweuetsekua mui bame mwaisangiraa niba ari umwana w'umusore cyangwa se w'umukobwa nabo barahari barinywa niba ashaka kurireka nabe aretse kugenda muri cya kigare kirinywa kimwe cyatumye arinywa cyangwa se babandi barisangira cyangwa se babandi babiziranye uko barinywa nabe abihungijeho gatoya nibwo azabasha kureka itabi neza kandi rwose birakunda mu gihe gitoya itabi ukaba urariretse iyo ubikoze ubishaka ukabikora muri ubwo buryo tuvuze muzabikore muzabigerageze muzambwira ngewe mfite ubuhamya tumwanyaje y'abantu benshi babikoresheje babikoze gutyo itabi bakarireka ubu bakaba bishimiye ko bariretse kuko byari byarabananiye itabi rero nta kiza cyaryo itabi ni umwanzi w'ibihaha byacu ni umwanzi w'ubuzima bwacu bidukururira ibirwara za kanseri bidukururira nyine iyo nkora ihora idakira bajya bavuga ngo umuntu w'itabi no mu bitugu bye urabibona urabyumva aragutambuka aho ukabyumva nubwo yaba afite isuku nyinshi cyane ubundi kandi nyine itabi rituma umuntu adasaza nta kugera mu zabukuru nk'abandi ni ikigero gitoya ubundi abandi bantu benshi ribatera izo ndwara bigatuma bapfa hakiri kare bangirika bakiri batoya rero umuntu wese wifuza kureka itabi, namugira inama yo gukoresha ubwo buryo nakugira inama nawe warebye iyi videwo kuba wayisharinga abandi bantu uzi itabi cyangwa se bashaka kurireka hanyuma ibiganiro byinshi kandi byigisha by'ubwenge kuri serivisi nshyo ni akagaruka dukomeze tubane niba utarakora sabusikurayibe yikore ukoreshe yawe kuri layike duhe komenti utubwire cyangwa se utubaze utubwire icyo ushaka ko twazavugaho ubutaha ndabashimiye kandi ndabakunda mwese inshuti za siviti visho bayi